kubera ko mfite uburibwe bwinshi cyane ariko ino video ni scam bya danje butadora Yes, ibihe byiza ko mwese mukomeje gukurikira TTV Skills. Nimba nawe bitameze neza, humura, ejo bishobora kugenda neza uramutse wizeye Imana. Yes, nk'uko mubyumvishe rwose, dore imbogo yamaze kwitaba Imana. Umukobwa watangiye kumenyekana mu ntangiriro za 2020 avuye i Nyamasheke, avuga ko yaraje kureba musaza we Edouard Bamporiki. Gusa byaberanye n'uko Edouard Bamporiki yari ari mu manza, aho yashinjwaga gukoresha ububasha ahabwa n'itegeko mu nyungu ze bwite. Vava mu kugera i Kigali ntibyamworoheye habe n'aka na gato, dore ko ngo yaraje aje kureba musaza we Edouard Bamporiki wari umunyamabanga muri Minisiteri y'Urubyiruko. Kuhagera ntibyaje gukunda, dore ko yaje kuhagera hanyuma yahamagara musaza we uwo Edouard Bamporiki, hanyuma ntibibashe gukunda. Yigira inama yo kujya iwe mu rugo, agera ku gipangu ariko abasekirite bakirinda ntibamwemerera ko yinjira. Byaramucanze ajya gushaka undi mufamiliye we ukora kuri RBA, ariko nawe ntibyabasha gukunda. Isi yari imwikaragiyeho muri rusange. Yaje kwigira inama yo gushaka akazi yaba akora ko mu rugo, yaje kukabona ariko akajya abifatanya no kujya yinyabya, akajya gushaka uko yakora ibiganiro. Ikinyamakuru gikora kuri YouTube cya Rwema Gerard cyangwa se Gerard Mbabazi, umunyamakuru wa RBA, yaje kumukoresha interview. Binyuze mu kuntu azi kuganira atebya rwose, abanyarwanda baramukunda, aheraho ko aramamara, baramukunda cyane. Dore video ishyirwa mu majwi ko ishobora kuba ari yateye dore imbogo kuba yaritabye Imana bitewe n'agashinyaguro. kubera ko mfite uburibwe bwinshi cyane ariko ino video ni scam bya danje butadora imbogo. Umurwayi wisiga makeup nabonye nta murwayi ushobora kuza kuba yarwaye ngo ajye kwisiga ibintu by'ama makeup hanyuma ugende ujye kwinihisha, winihishe kugeza no kwirwa rwego uza kuza kubwira abantu ngo nshobora kutazi Kigali kubera ko mfite uburibwe burenze, ngiye kugira gute, nshobora no kuzanapfa. Wenda ni namuka, wenda nanapfuye, Uwiteka mpamagaye, itsoke. Wenda nibyo wifuza Imana ibigweze, ntago yangiriye imwe abantu bingegera, abantu bisambo none baza kuza kwisha mu bantu papa, bagakora ngo n'amagroup ya WhatsApp yo kuza gukora fundraising ngo baze kuza kubafasha. Na mu gitondo amaze kumpamagara ari kumbwira ngo ndi Rusizi, ngo dore imbogo ngo ameze nabi. Ibaze kugira ngo umuntu ushumi yawe mani agenda akore prank n'umuntu muzima mu bitaro, bagende bamurwarishe, bagende bamukunja kunje we umunyamakuru we ku giti cye yapanze na Dr M kugira baze kuza kugira gute kwiba abanyarwanda. Ariko nanjye ikintu namuhishe yuko agize gute ko mfite video ya dore imbogo ari muzima mu bitaro, ndetse igihe bava ngo ntashobora kuvuga, igihe bava ngo arapfuye ngo ameze nabi, iyo video nangize gute nari ngifite, wenda muze kumbabarira kubera ko wenda ntayirekuye, ariko navuga ati ndamutse nyirekuye kano kanya tutarabona wenda video ya dore imbogo yirwarishije, ntago byaza kuza kuba ari byiza. Yabatereka nze ntegereze kwanza, wenda byanze bikunze bazakora amakosa, hanyuma bamanuke bajye Kibogora. Niba mara kugera Kibogora bazafata wenda video ya dore imbogo yirwarishije. Niyo mpamvu ubona imbogo Vavajuru, umukobwa w'abanyarwanda utakina planka rwose, njya numva hari abamusi Murabyumviye rero, abantu babi ku isi ya rurema ntibazigera bacika. Hari ababa bumva ko akababaro k'abandi ari ukwigirisha, gusa nyine nk'uko mubyumva yaramushinyaguriye bitabaho. Gusa dore imbogo we yamaze kwitaba Imana, akaba apfuye asize abana 2 b'abahungu, apfuye afite imyaka 27 y'amavuko. Nguko rero ngayo nguko umukobwa mwakundaga muri benshi, wabasetsaga, wabakoreraga umunsi, akaba yitabye Imana. Hari n'abandi bantu b'abasitari bagize icyo babivugaho, nk'uyu mumama yagize atya. Ikintu nakundiraga Vava yari umukobwa udacika intege, birambabaje. Namukundaga ko ari umukobwa udacika intege, yahoraga avuga ati njyewe
ndi umwana waje kwishakisha, ndi uw'inyamasheke, avuga ukuntu yabagaraga yavuye mu cyaro ari umuturage, kandi ikindi kintu yahoraga avuga umubyeyi we ati ngomba gufasha mama. Yo ntekereza yuko bikorwa n'abantu wenda mu buryo dushobora kwita wenda ubujiji. Ntago ari ubujiji. Niki? Umuntu wijije ntago afata isaha yose avuga ibintu. Isaha ahubwo buri munsi. Ntago umuntu kuva kuwa mbere kugera kuwa gatanu. Ntago uhera kuwa mbere uvuga umuntu ibintu bibi. Ubishimangira ejo ukongera n'abari babyibagiye bagiye kumufasha, ukongera ukabyuka, ukongera ufata parti ya mbere ya kabiri ya gatatu ya kane uvuga ko umuntu abeshya kandi